Nibyo koko ushobora kuba wumva igihangayikishije isi uyu munsi ukumva monkeypox cyangwa monkeypox ariko ntusobanukirwe, byose ni ku byegeranyo ndetse n'ubucukumbuzi bw'abahanga. Ese koko ni ukubera iki isi yose ihangayikishijwe n'ibi? Iyo ugerageje gutera icyumvirizo mu baturage benshi bo bakubwira ko ari ugutinya stay home cyangwa se guma mu rugo. Dukurikire kuva ikiganiro gitangiye kugeza kirangira uraza gusobanukirwa, uramenya nihe iki cyorezo cyatangiriye, umenye se ni gute twakirinda ndetse n'inama zigirwa abantu bose harimo iz'ubuvuzi ndetse n'uko twakirinda. Ubundi ubusanzwe iyo OMS itarashyira ku rutonde indwara, ubwo iyo ndwara iba itarashyirwa mu byorezo ndetse yewe iyo ndwara ntiba inahangayikishije isi, ariko kuri iki cyorezo cyo ndabamenyesha ko OMS ku munsi w'ejo yamaze kugishyira ku cyorezo gihangayikishije isi. Thousands of cases have been reported in the Democratic Republic of Congo as a new outbreak grips the country. It's already claimed at least 450 lives, most of them children, and it's showing no sign of slowing down. Reka mfate umwanya banze shimire mwe mwese mwamaze gukora subscribe ndetse mukora share na comment ndetse mugerageza no gukurikirana ibiganiro byacu bya buri munsi. Shishikariza nawe utarakora subscribe, uyu ni umwanya mwiza wo gukora subscribe. Ni ukuri pe, ni ishimwe rikomeye cyane gukora subscribe kandi ni ingenzi cyane rwose, ubu duteje imbere mu buryo bumwe cyangwa se ubundi. Tudatinze rero, ubundi busanzwe iki cyorezo kigaragara muri Afurika y'Uburengerazuba ndetse n'iy'Uburasirazuba, ndetse aho ni naho gishobora kuba cyaragaragaye bwa mbere muri Afurika. Kikaba kizwiho gushegesha cyane cyangwa se guhangayikisha abaturage byo muri ibyo bihugu, cyane cyane nka demokarasi nka Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Rwose ni hino ndwara igaragara ndetse ikaba ari nacyo gihugu ikunda gushegesha cyane. Iyo umuntu agerageje gushaka amakuru mu binyamakuru bigiye bitandukanye ndetse n'abahanga kuri ino ndwara ya monkeypox, abenshi mukunda kwita mpox, bavuga ko ari indwara y'ubushita bw'inkende buzwi nka monkeypox virus. Bukaba buzi mu bwoko bwa virusi bakunda kwita rotavirus, aho bivugwa ko akenshi iyi virusi ya monkeypox ikunda kugaragara cyane cyane mu nkende, mu mbwa, mu nguge ndetse n'izindi nyamaswa. Kuva iki cyorezo cyatangira, imibare y'abantu bishwe nacyo igenda ihindagurika. Biragoye kuba wamenya nko mu myaka yashize abantu bahitanywe n'iki cyorezo, ariko nko mu myaka ya vuba 2022 na 2023, ishami WHO ryashyize ahagaragara ko mu mwaka w'ibihumbi 2020 wonyine cyishe abantu barenga 100. Ariko ubu birashoboka ko iyo mibare yariyongereye cyane, kuko gitangiye gukara muri ano mezi guhera mu kwa kane muri 2024, niho gitangiye gukara mu burasirazuba bwa Afurika ndetse no mu burengerazuba. Ibi biteye ubwoba leta nyinshi z'ibihugu, aho zimwe na zimwe zatangiye gufata ingamba z'uburyo zakirinda hakiri kare. Ushobora kwibaza, ese ubundi iki cyorezo wabwirwa n'iki ko kirwaye cyangwa se giterwa n'iki? Ubundi abahanga ku bijyanye n'iki cyorezo bavuga ko ushobora kurwara iki cyorezo cyangwa guhura nacyo mu gihe
wahuye n'inyamaswa ifite aka gakoko k'ino virusi, igihe wahuye n'ukirwaye, cyangwa se n'igihe wakoze cyangwa se ugakoresha icyakozwe n'umuntu arwaye ubu bushita bw'inkende. Birumvikana ko uburyo bwo kukirinda bwonyine ni ukwirinda gukora aho abantu bakoze ari benshi, ukagira isuku harimo nko gukaraba intoki ku buryo buhoraho kandi ukabikora inshuro nyinshi, ukirinda guhura n'inyamaswa cyane nk'inkende, imbwa ndetse n'izindi. Inama nyinshi tugirwa n'abantu bashinzwe iby'ubuzima, batugira inama y'uko ucyumva ibimenyetso bimwe na bimwe nk'umuriro, kuruka, kubabara mu ngingo, kurwara umutwe, ibiheri ku mubiri ndetse n'ibindi byose ushobora gutuma ukeka ko urwaye ino ndwara, ugomba kwihutira kwa muganga bakaguha ubuvuzi bw'ibanze ndetse bakakugira n'inama. Nkwibutsa ko byamaze kugaragara ko iyo kino cyorezo ucyanduye ukagenda hakiri kare kitarazahaza umubiri wawe, ushobora kwitabwaho n'abaganga ndetse bakaguha ubufasha, imiti ndetse bakagutera n'izindi nshinge ugakira. Ese ikiremwamuntu muri rusange cyiteguye ute guhangana n'iki cyorezo? Reka tubitege amaso. Nshimira mwe mwese twabanye, mwe mwese mwamaze gukora subscribe, rwose ni ingenzi cyane. Kora subscribe, ukore share ndetse ukore na comment kugira ngo tujye tubana 5/5. Mbibutsa ko ino ni The Eagles Kagoma TV mwarimo mukurikirana, channel ibagezaho amakuru yizewe kandi yirinda kuvuga amakuru itahagararaho. Asantene sana. Thousands of cases have been reported in the Democratic Republic of Congo as a new outbreak grips the country. It's already claimed at least 450 lives, most of them children, and it's showing no sign of slowing down. The detection